Bana banjye, mumeze mute? Tumeze neza, papa. Ubuzima muri kumva muri kugenda mukomera fresh. Umaze kuba umusaza, no kujya ugashaka umugore ukaba mukazana, azapfa ntakuzukuru. Ariko mushiki wanjye Usetse iki? yambanjirije. Oya, mushiki wawe aracyari umuntu se? Subiza, twavutse mbere. Uyu nguyu arakiga kaminuza kandi we warasoje. Shaka umugore. Do iriya nzu hariya hepfo ndayiguha, uzayishakiyemo umugore, nzakoreshereza n'ubukwe. Papa na Hanyuma njyewe uzampa iki? Wowe se, we nubona umugabo nzakugura imodoka mujye mugenda. Akira rero nkabireba. Ega Imana yaraduhaye, ntimukihebe bana banjye. Ese n'undi papa, ko mama yapfuye, n'undi wagize ugashaka umugore? Agira iki? Ariko gushaka undi mugore ntabwo numva ari ingenzi cyane pe. Ako kantu urata, papa. Kubera iki se? Kandi se mara kugenda ubundi nzasigara njyenyine. Kubera iki se tutashaka n'umukozi akaza akajya agufasha aho ngaho? Umukozi ariko yashatse umugore muzima. Ariko ashatse umugore gute n'imitungo dufite? Hanyuma aze rero byose abyiharire. Ntabwo azabyiharira. Ni urukundo. Ni ukujya ajya mfasha namwe abafashe. Ntabwo ibyo bintu mbyumva. Mbese ibyo utumva, mukobwa wawe? Oya, ntabwo ibyo bintu mbyumva. Ariko buriya Ugeze ushaka undi mugore kandi turacyahari, nta nubwo turagenda. Musaza wa kana avuze niko uzaba umugabo mwiza. Reka nshake undi mugore azabafasha, muhumure rwose. Uzamushake, njye ntakiri muri uru rugo. Mbese ugiye kuntegeka kandi narakubyaye? Kumbyara se bivuze ko tutakumvikana nk'umubyeyi? Rero abana banjye, murabizi ko duturanye n'umugabo gace, mujye mumwubaha rwose. Abana be nibaza mugire icyo mubaha, ntimukabatererane. Yego. Nabo bafite aho bazagera. Si ibyo mba mbwira mushiki wanjye se, si ibyo mba mubwira? Mwese nyine, mwese mujye mubagira inama bakarabe. Ubona nawe atabyiruye, abasubyiriye abasore n'inkumi mwenda kungana. Ariko ibaze. Izi kuntu byanshimisha ubonye n'umusore we mukundanye pe, mukubaka. Mana yanjye! Njyewe Noneho nkundana- nkabakiza. Njyewe nkundane n'umuhungu wa gaca? Cyane rwose. Ariko uzi ukuntu buriya nanjye kera nari inyenye, mumbonye ubu ngubu mukuze, nanjye kera nari ndi umukene. Noneho si papa mfite ahangaha. Erega gukora biraharanirwa, nabo bazakira, ntimukire. Ntibakire nyine, bashaka abo bari kumwe ku rwego rumwe. Njye Ko se ntabwo ndi ku mwana rwego wanjye, rumwe. ko nashatse mama wawe dukinye, tugashakana imitungo tukayigira, akagenda abanza igihe dufite n'ibi byose, wowe uramutse ushatse umugabo akagufata nabi? Papa, ibyo ngibyo kuba njye umugabo ninjye ugomba kwihitiramo, ninjye ugomba kugira amahitamo. Sha ukene ubindagaza, noneho turarya mwa. Ariko papa. Ndakumva rwose. Siko ntabwo turarya koko uyu munsi. Ngaho ureba nka murumuna wacu. Karya amazi ameza atese. Ngaho ureba. Aho useka nkore iki? Umva, akuvuga ngo ndababwira nabi, mve gukora igifundi bampembye 200, nca ku kabari miramo agacupa. Mwese ibyo urabihora abana, niba turi mu bukene, ubukene bwacu hanze tukabwitwaramo neza. Urumva papa, reba Ntabwo nawe, reba twize. Igihe duherukira kurya kweri. Nta kurya. Inzara imeze Byose nabi. Ako nkunge ngo mba nafunze, reba amapesa yashizeho. Aba bana nabo bazarya umuntu ubundi mwagiye mwihangana. Ariko si ubundi se ubundi mugiye mukaza tukagera mu kiyede. Mwese wacije mu kantu ntari kuduhahiramo. Nawe unyumvire. Papa, Ahubwo inzara uzi iri muri kwirirwa uru rugo uterura iravuze ubuhuha n'izina uzi kwirirwa ry'Imana. uterura itafari, uzi kwitera neza ukumva tuneza ko ziregutse. Ariko se papa, reka nkubwire, reba amambere uragiye, amafaranga uyicishije mu kabari, nta n'icyo umuzanye. Ibyo bintu koko, urumva ibyo bintu nese ubu mama we urabona azaba hati? Cyangwa ureba nka murumuna wacu. Hariya tubyara. Yakabaye murumuna wacu wenda ari kwiga. Njyewe n'inzara iranyishe. Uzi ko neza neza Noneho njye Wa mugabo uzi ko w'inzara neza iranyishe neza, rwose. papa, None se nta papa. n'igihumbi wazanye wenda ngo Uzi ko ngende neza ngure neza ubugari ku baturanyi, uzi ko hari igihe bajya bagira gutya bagateka umuhumuro, waza ukumva neza neza ibifu birafuha. Utarwaye icyo Akabagira mu inama siko mwasaze hariya kwa Ivode ni abakire. Mwese Sibyo. Se kwa Evode Sinega amatwi ariko. Baradukira. Ubu nyine umva mbanze mbabwire, kwa Evode ni abakire, bafite abana babiri bonyine. N'inda zitangiye no kundya none. Se mama. Ese mwebwe Haba utantarusiye amaraso. Gusa wazanguriye wenda n'iyindi jipo koko. Ko ziri gusimbuka. Kugura ijipo byarakunaniye. Mwese none. Reka nkubwire. Umva mberekere rero hariya. Mama, reka nkwibwirire rero, dore papa yaratunaniye, uri kumva? Asigaye agenda agakora amafaranga akayanywera, agataha yasinze, twebwe tukaburara. Twebwe tugiye kuzashaka ukuntu tuzajya kwishakira akazi, tuzajya Ahubwo sha ntiwumva se, reka umaze gukura. Ibi nabyo rwose, ubu ni ugushaka akazi, umuntu yakishakira akazi akivira muri uru rugo. Bino bihugu bya Urwo rurimo inzara gutya. Natwe tugomba kurya paki y'amaraso, murarya mwe. Kwica ese siga kutazajya uneza. Ase mama, basi mwashakiye murumuna wacu icyo kurya, twebwe wenda mukaba muturetse. Urugo nk'uru. Uyu murumuna wacu ngaho rero. Ubapfa Uzi murumuna wacu atuvuyemo urabona ukuntu ameze. mwakwishima koko. Dore n'imyenda yawe nawe Kandi yagushaje. si wenyine nawe. Itaracitse. Ese twe Reba twambaye noneho siyo ukuntu twasa. usigaye wambaye, no Ah, nta nubwo wagenda ah, gutekereza bizana n'ingeso. Naho ngeze baravuga ati dore Reka mbabwire akantu. Reka mbabwire akantu. Njye ngiye kwigira i Kigali. Oya, nanjye ni urugo ndaruvamo, ngenda njye no ku. Wapi, reka nkwerekere. Mbabwire nanjye, Nimugoroba nanjye umva urugo ndaruvamo umva kabisa. Nimugoroba muzajya mujya kwa gusura kwa Evode. Papa, ntabwo- Afite agakobwa keza, reka nkwereke, kandi buri byuka Mama, reka akarambagiza. nkwereke. Urumva ubyuka agatereta ukarambagiza, wenda ari ikintu baguha. Umva papa, umva nkubwire akandi kantu. Uriya mukobwa wo kwa Evode Nimugerageze ndamukunda, ariko uko ntabwo mushoboye, ariko mbona amafaranga najya rwose, kugabuza njye kwa mbona Evode n'ibyo nirira. cyangwa se kusaba. Rero umukobwa wanjye, nanjye nashakanye mama wawe dukenye pe, dukize ejo bundi kubw'imbaraga nyinshi twakoresheje kugeza aho yitaye, sinaruhuka imahoro. Gusa ari umubyeyi mwiza, ari n'umugore mwiza. Rero nawe ntukinuba abaturanyi, nawe ejo bakira, sibyo? Niyo Nanjye mpamvu nakena reka. Niyo Byose mpamvu. ni Imana ibitanga. Mva nkubwire papa, kuba mama wanjye ukimushima yuko ari umugore mwiza, nta n'undi Ariko mugabo nta ugomba gihari. kuza kumusimbura hano muri uru rugo. Nanjye reka. Ikindi cyongeyeho, umuhungu wo kwa Gace ntumwitegemo umukwe hano muri uru rugo. Papa, mushiki wanjye mwihorere. Yego ratambwira. Njyewe ahubwo ari umukobwa muri iyi minsi buriya ngiye kukuzanira, nuko nari narabikubwiye. Ahubwo ndumva ari byo byiza. Ha, ugiye kunzana umukazana nyihere nakuzi ukuntu azapfa gutyo Oya, gusa. ibyo wibitekereza hakiri kare. Ese uzaba umuzanye ngo abe cyangwa uzaba aje kuba umukozi? Oya, wowe ni umukobwa nzaza kumukwereka, numushima ubwo uzamushima, nutamushima ubwo uzambwira. Reba, ariko mushiki wanjye ajya ariko ibyo arimo ngo ntabwo Ibiki yashaka umwana wo kwa Gace se Ntabwo ku njye buryo nakundana n'umuhungu wo kwa Gace. Nta kibazo, icya mbere ni urukundo. Mwese ko nari ndimo ntekereza kuzana bariya bana be bagasubira ku ishuri bagasoza. Wabafasha ibyo nta Mwese nibaza ko hano ntabwo muzabafasha. Ibyo ngibyo nyine bagomba kuza Mwese hano. muzabana utabakunda. Mwana wanjye, nanjye ubwanjye rwose nibuze. Ese urimo kuvuga ngo urashonje wa mwana? Nimugoroba iby'ingenzi ebyiri nakubonye uvuduka neza neza, ugenda wajya ufite umurizo. Nta muntu wamfata papa, nta muntu wamfata kabisa, mba niyanura mbacaho kabisa. Ahubwo ikibazo cyawe ni urugo rukunaniye rwose papa, ni urugo rukunaniye, ni ukuri pe. Si nimba barumuna banjye inzara ibica, nanjye ngeraho, nanjye ngeraho. Ubwo Ngeraho. njyewe urwo rurananiye, ndabareze, ugize imyaka 20, uri kumva urwo runaniye mukuze sha. Ariko ni ziriya nzoga baranabikubwira, ziriya nzoga unywa rwose. Ariko se wa mugabo Barabikubwira. waretse guterana amagambo n'umwana? Barabikubwira. Akumara uyu ni umwana. Neza. Uyu nguyu ntabwo yajya guhingira Ntabwo umwana. Pasikari akamukubita 2000, akaza wenda tukungera n'utwana we. Umva mama, umva ngo ntabwo ndi umwana. Ubuse mwaranoraguye se? Mwaranoraguye mbimenye se? Aha nyine utuntu Ntabwo. wakoko dushyize he? Icyo wasacyajya ku Utuntu nakokoye, utuntu nakokoye ubu dushaka hano muri uru rugo se? Iyi nibura wenda barumuna bakaryaho. Reka reka, singiye gutunga umuryango wawe Ndakumva papa. rwose. Ntabwo ari njye wagutunga. Mbibwirire rero papa. Ndabikubwiye. Njye rero Ziba peti, ziba mvuga. Mutaye gushwana. Ako viye, nawe utangiye kuzanamo ibintu byo gushwana se? Aramvugiramo gute muruta? Aramvugiramo gute muruta? Ntugatongane muri kumwe n'umusaza, nawe utugura ukora ngo rusumbe ijosi. Reka nkubwire rero. Urumva, ntabwo mwasuzugura. Reka ngo narababyaye. No kwa Korode barananiwe kumfata ngo banshyire ku murongo, sibyo? Njyewe ubwanjye niba boro nkiruka, nawe nkinazi kunyuzamo nkiyanura nkagaruka goro. Nta bintu byinshi njyewe, nta bintu byinshi. Wanje bagura. Kunyuzamo iki nkiyanura nkagaruka goro. Ibyo umbwizwa vaho nigende, mpagaritse hano, mpagaritse iki? Sister, reka naragukunze buriya. Wagize ibiki? Wankundiye iki? Ese reka buriya nubwo iwacu ari mu bakene, ariko njye ndagukunda pe, kandi ibyo nkubwira niko kuri. Umusatsi w'injwiri, sengeri utamenya ubwoko bwayo, ipantaro yambarishijwe ya gisirikare, niba yarigeze kuba umwe muri bo ntiwanamenya, dore ko nzi ko n'iwanyu nta n'uwigeze agera no ku ikosi, hacitse mu mavi. Inkweto zo noneho niba uvuye gupakurura umucanga wa hehe? Sister, Warampunze. ntabwo reka kuba iwacu ari mu bakene ntabwo bivuze ko ntagukunda. Abakene buziza ahubwo ko ari abatindi, ahubwo uza mbaza iki? Oya, gukira ariko ni ibintu Uzumbaza bisanzwe. iki? Nanjye hari igihe ejo nzaba nakize. Uzagenda ukiri ukwawe, hanyuma ntuzongere kuza umbwira ngo wankunze, kuko nta kintu mpfana nawe. Ndakubwiza ukuri. Urambwiza iki? Ndakubwiza ukuri ko njye nagukunze. Ngaho mbwira ibinyoma byawe numve. Ndagukunda. Urankunda? Ushingiye ku ki? Ese bivuze ko nubwo uri umwana wo mu bakire bivuze ko ntagukunda? Sindi ku rwego rumwe nawe, kandi ikindi ujya umenyaho uko wishima wowe ubwawe. Bajya bavuga ngo wishima aho ushyikira. Uri kunyumva neza? Uri kunyumva neza? N'ikindi gihe ntuzongere no kumuhagarika mu muhanda mbese.